Hashize iminsi ingaruka cyane ku bijyanye n'inama iherutse kubera muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Mwarabibonye ko intumwa z'u Rwanda ziriyo, wenda n'ibidukundira turimo turashakisha amakuru, tuzagaruka no mu byavuye mu nama y'u Rwanda na Leta Zunze Ubumwe za Amerika, wenda tunabagezeho raporo yavuye mu biganiro by'u Rwanda na Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, kuko ngubwo nabo bahurijwe hamwe mu nama ku bufatanye na Banki y'Isi. Ariko kandi muri iyi nkuru ndashaka ngo munyihanganire nerekere muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Aba bagiranye inama na Leta Zunze Ubumwe za Amerika hagati y'itariki 14 na 15 z'uku kwezi. Ni inama ijyana n'ubucuruzi ahanini bwibanda ku mabuye y'agaciro. Mwarababonye ba Patrick Muyaya, mwarababonye abayobozi batandukanye ba Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo n'abanyamerika mu nama, mukomeje no kubabona muri aya mashusho. Aba rero nubwo bamaze iminsi ibiri yose mu biganiro, Minisitiri Suminwa nawe yari yitabiriye, biragaragara mu mashusho atandukanye. Niki cyavuye muri ibyo biganiro byabo? Barateranye, yego, baganira ku bijyanye nuko bagiye gufatanya mu bucukuzi bw'amabuye y'agaciro. Icyavuye muri ibyo biganiro niyo tugiye kuba tugarukaho. Nk'ubwo nk'uko uraza kubisobanukirwa, ni ikiganiro cyatangiye bisa naho bigoye kumva, ariko kiraza kugana ku musozo uri kucyumva neza. Hari ikigo cyaje gihagarariye Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo cyitwa CEC, ndetse n'uruhande rwari ruhagarariye Leta Zunze Ubumwe za Amerika rwitwa BNG Group for the USA. Izi mpande zombi rero zariteranyije zishinga ikigo cyitwa Holding IMCC. Iki kigo rero nicyo noneho kigiye kuba nk'umuzi w'ibigiye gushingirwaho hagati y'ibihugu byombi. Kino kigo kizaba gifite icyicaro gikuru muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, ari naho amabuye y'agaciro azajya aturuka. Bazagira icyicaro i Dubai nk'isoko mpuzamahanga mu bijyanye n'amabuye y'agaciro, ndetse no muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Ndetse rero uyu ugiye gukomeza ukurikira asobanura ibi byose ni Minisitiri w'ubucukuzi bw'amabuye y'agaciro Kabamba. Ni mu kiganiro yagiranye n'umunyamakuru, aravuga ko yagize amahirwe yo kuba umwe mu bazayobora kino kigo cya IMCC. Nkuko ugiye gukomeza umukurikira asobanura rero uko urwo rwego ruzaba ruhuriweho hagati ya Leta ya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ndetse na Leta Zunze Ubumwe za Amerika, uko urwo rwego ruzakora, ibyo ruzageraho byose ugiye gukomeza ubikurikira muri iyi nkuru yacu naguteguriye. Reba hasi handitse subscribe, ni amakuru menshi cyane rwose uzajya ukomeza kubonera ku gihe nk'ibisanzwe 5/5. Holding MCC est le nom de la nouvelle société mixte créée à la suite de la signature d'un important contrat entre la partie congolaise, représentée par les centres d'expertise, d'évaluation et de certification des substances minérales précieuses et semi-précieuses, CSC, et la partie américaine, représentée par les groupes BNG Group USA. Le ministre de Mines, Luatum Kabamba, qui a supervisé la signature de ces contrats, explique que la mise en place de cette plateforme de vente internationale des minerais congolais permettra de renforcer la transparence et de mettre fin à la contrebande minière. Luatum Kabamba. Ceci s'inscrit pleinement dans la vision du chef de l'État, le président Félix-Antoine Tshisekedi Tshilombo, de créer une industrie forte qui va ajouter de la valeur localement aux minerais de chez nous, mais également qui va créer de la valeur pour les fils et filles de ce pays. Holding MCC ni izina ry'ikigo gishya cy'ubufatanye hagati ya Leta ya Kongo n'abashoramari b'abanyamerika. Cyashyizweho ni nyuma y'isinywa ry'amasezerano akomeye hagati y'uruhande rwa Kongo rwari ruhagarariwe n'ikigo cy'ubushakashatsi, isuzuma ndetse no kwemeza ibijyanye n'amabuye y'agaciro CEC, n'uruhande rwa Leta Zunze Ubumwe za Amerika rwari ruhagarariwe n'itsinda rya BNG Group ndetse na Group USA. Minisitiri w'ubucuruzi bw'amabuye y'agaciro Kabamba niwe wayoboye uyu muhango. Arasobanura ko ishyirwaho ry'uru rubuga mpuzamahanga ruzajya rufasha kugurisha amabuye y'agaciro ya Kongo ku isoko mpuzamahanga, ko rufite intego yo kongera umucyo ndetse no kurwanya ubucuruzi bwa magendu. Abisubiramo yagize ati: ibi bihuye n'icyerekezo cya nyakubahwa Perezida wa Repubulika Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo cyo kubaka inganda zikomeye zitunganya amabuye y'agaciro iwacu, zikongera agaciro kuri ayo mabuye y'agaciro kugira ngo abana b'igihugu noneho nabo babigiremo inyungu. Nta yindi nzira dufite uretse guharanira ubunyangamugayo no gucunga neza umutungo w'igihugu. Ibyo byose biri mu murongo umwe w'uyu mushinga hagati ya BNG na CEC, kuko uzazana umucyo w'ubucuruzi bw'amabuye y'agaciro ndetse n'andi mafaranga azava mu yandi mabuye ajyana nabyo. Ubu rero Leta izagira noneho ijisho rihoraho kuri buri gikorwa.
Ibi birasobanura impamvu dufite mu biro hano i Washington, cyangwa se birasobanura impamvu za nyazo zituma twaritabiriye iyi nama, ari naho uyu mushinga nyine wemerejwe, ukaba uzajyana nyine no kutugaragaza cyangwa se mu kugaragaza umusanzu wacu nka Leta Zunze Ubumwe za Amerika na Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, twese duhuriye hamwe mu gushyira imbere ibijyanye n'ubucuruzi bw'amabuye y'agaciro. Ndashimira rwose abafatanyabikorwa bacu kandi mbizeza ko Leta ya Kongo izakomeza gushyigikira ibi bikorwa byose. Ubu dushobora kuvuga noneho ku rwego mpuzamahanga ko dushaka kugura amabuye y'agaciro ya Kongo akazajya ajya ku isoko mpuzamahanga kandi akajya ku masoko azwi. Ntabwo ari bya bindi by'amagendu byakunze kuvugwa muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, kandi rwose ndabivuga mu rurimi rw'icyongereza mbisubiramo ngira nti Congo is back, cyangwa se Kongo iragarutse ku isoko mpuzamahanga. Uyu Kabamba aravuga ko ubu bizwi neza ko amabuye y'agaciro ya Kongo azajya noneho ajya ku isoko mpuzamahanga cyangwa se akagurishirizwa ku isoko mpuzamahanga, kandi bigakorwa mu mucyo bitandukanye n'uko byagendaga mbere. Minisitiri Kabamba arakomeza byemeza agira ati: yego rwose, ubu abashaka kugura amabuye y'agaciro aturuka muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, ni nyuma y'inama twagiranye na Leta Zunze Ubumwe za Amerika, bazajya bagurira mu nzira zemewe kandi zigenzurwa na leta. Ibyo bizatuma igihugu cyacu kiba mu murongo w'ibihugu bifite imiyoborere isobanutse. Hanyuma ni ku ruhande rwa CEC nk'ikigo cyangwa se mu ruhande rwe ruhagarariye Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, ese ni ikihe cyizere mufite muri uyu mushinga mushya? Uyu mushinga uzafasha cyane Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo kumenya agaciro nyakuri k'amabuye y'agaciro, haba imbere mu gihugu ndetse no ku rwego mpuzamahanga. Byari ngombwa kubona rwose abafatanyabikorwa bizewe bo gukomeza kudufasha kumenya uko amabuye yacu yacuruzwa n'uko agaciro kagenwa ku masoko atandukanye. Nk'uko mubibona rero, twasinye amasezerano na Vegemo, umwe rero mu bashoramari bakomeye cyane muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Ibyo rero bizadufasha kugera ku masoko yo muri Amerika, kandi bizatuma tumenya neza igiciro cya nyacyo cy'amabuye yacu agurishwa ku rwego mpuzamahanga. Ni mu kiganiro cyacu turakomeza kuganira wenda ku nama n'ishoramari hagati ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika na Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Mbere wenda yo kugaruka ku byemezo byafashwe, mwavuze ko hari laboratoire y'igihe kijyanye n'iterambere yashyizweho. Muratubwira icyo igamije nuko wenda izahindura ibintu ku rwego rw'igihugu, bwana Minisitiri? Murakoze. Nk'uko mubizi, ikigo cya CEC cyaje gihagarariye Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo muri ibi biganiro cyashyizeho laboratoire igezweho izafasha mu gukurikirana no gusuzuma neza ibikomoka ku mabuye y'agaciro byose. Iyi laboratoire izafasha kumenya aho ibintu byose bituruka ndetse no guha agaciro ibivamo. Ibivuze ko Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo igiye kongera kwisubiza ubusugire bwayo ku mutungo kamere wayo, cyane cyane ku mabuye y'agaciro. Ikindi cy'ingenzi, turishimira ko Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo yemejwe nk'umunyamuryango w'inama y'umutekano w'umuryango w'abibumbye, kandi ikazatangira kuzuza inshingano zayo muri manda y'umwaka wa 2026 2027. Ni mu byo igihugu cyacu nyine kizibandaho. Ni mu rwego mpuzamahanga, harimo cyane cyane ikibazo cy'ubukungu n'imicungire y'umutungo kamere. Nibyo koko Minisitiri, umutungo kamere wa Kongo ugiye wenda kurushaho kumenyekana nk'uko muri kubisobanura. Ese ni iki gishya wenda muteganya kuba mwashyira ahagaragara nk'igihugu noneho kigiye kubona inyungu zikwiriye, ni nyuma y'uko Abanyamerika babafashije kugera ku isoko mpuzamahanga nk'uko muri kubyivuga? Murakoze. Turi mu rwego rw'ubucuruzi bw'amabuye y'agaciro, kandi murabizi ko ubu isi yose ikeneye amabuye y'agaciro y'ingenzi kandi akenewe mu nganda zikomeye. Ubu Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ifite hafi 70% by'ayo mabuye y'agaciro y'ingenzi ni ku rwego rw'isi, cyane cyane nka cobalt ikoreshwa mu nganda zikora imodoka z'amashanyarazi, ibikoresho by'ikoranabuhanga n'ibindi byinshi. Kubera ayo mahirwe rero n'ubutunzi buhari, byabaye ngombwa ko dushyiraho inzego zifatika mu gihugu kugira ngo haboneke amakuru ya
nyayo kandi yizewe, kuko rimwe na rimwe u Rwanda rwagiye rushinjwa kwiba amabuye y'agaciro mu gihugu cyacu ndetse bakayacuruza mu buryo bunyuranyije n'amategeko, ariko kandi natwe turashaka kugera ku isoko mpuzamahanga tugatangira kubundikiranya cyangwa se gutangira ndetse no kubuza ibyo rwose u Rwanda rwakunze kugeza kuri iryo soko babikuye iwacu. Ubu rero turashingira ku nzego z'umukuru w'igihugu ndetse n'amategeko ashaka kuduha n'ibyifuzo bye n'imbaraga za Minisiteri y'Ububanyi n'Amahanga n'izindi nzego. Twasanze rwose ari ngombwa kugira ibikorwa byacu kugira ngo nabyo tubigeze hanze. Niyo mpamvu twafunguye ibiro hano i Washington kugira ngo dufashe gucunga neza no gukurikirana amabuye y'agaciro kuva avuye ku butaka bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo kugera igihe azaba akoreshwa mu nganda zo hanze. Ubu CEC nk'ikigo cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo kirakorera muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, turashaka ko bakorera muri Tanzania ndetse no mu bindi bihugu bya Afurika, kandi vuba aha ngaha tuzaba turi no muri Zambia kugira ngo dushobore no gukurikirana amabuye yacu mu buryo noneho bw'umwimerere kuva ku isoko ry'amabuye kugera n'ahandi hose ku isi. Murakoze. Twumvise ko wenda hari abafatanyabikorwa b'Abanyamerika n'Ababiligi bagize uruhare muri iyi gahunda. Ese uwo mubano urasobanura iki kuri gahunda nshya y'ubucuruzi bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo? Yego rwose, ni ku ruhande rw'Abanyamerika n'Ababiligi bahagarariye amatsinda y'ubucuruzi bwitwa Group Belge ndetse na Group USA. Aba rero bashingiye ku bijyanye n'ishyirwaho ry'ikigo gihuza impande zombi, no kuvuga RDC na Leta Zunze Ubumwe za Amerika kizwi nka AMCC cyangwa se Africa Mining Control Company. Iyi ni intambwe ikomeye cyane. Ibi bizatuma ibikorwa byo gucuruza amabuye y'agaciro mu buryo bunyuranyije n'amategeko birangira mu buryo bwa burundu. Uhereye ubu, Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ndaguhamiriza rwose ko ifite inzira zemewe kandi ziteganyijwe mu mategeko zo gucuruza umutungo kamere wayo ni ku rwego mpuzamahanga. Ese iyi mikoranire izagenda ite mu bikorwa? Niba mwadufasha mugakomeza gusobanurira abantu kugira ngo wenda n'abatarigeze bakurikira ibyo mwaganiriyeho muri iyi nama yabahuje na Leta Zunze Ubumwe za Amerika babashe kubisobanukirwa. Murakoze. Ubufatanye bwa BGE ndetse na ECE bumaze gushyirwaho umukono kandi buzatanga urubuga rw'ikoranabuhanga ruzafasha ku isoko mpuzamahanga kubona amabuye ya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo mu buryo bweruye, bwumvikana kandi bufunguye. Ibi bizatuma umutungo wacu ucuruzwa mu buryo butekanye kandi busobanutse, kandi bitange rwose inyungu zifatika ku gihugu cyacu cyiza cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. RDC ifite icyerekezo gihamye. Turashaka rero ko amabuye yacu kataba gusa isoko y'amafaranga y'abanyamahanga, ahubwo ko iba isoko ry'iterambere ry'abaturage bacu. Ibyo bivuze ko amafaranga azava mu mabuye y'agaciro agomba gufasha mu kubaka ibikorwa remezo, amashuri, amavuriro ndetse no kuzamura imibereho myiza y'abaturage bacu ba Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Mwavuze ko hari gahunda nshya igamije gutuma amabuye y'agaciro ya Kongo afasha abaturage bose, katari abantu bake gusa. Ese ni gute guverinoma ibyo byose biteganya? Uburyo bwiza bwo kwemeza ko buri wese yagira uruhare kandi agakurikirana mu nganda zicukura amabuye y'agaciro ya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ni uko leta igomba gushyiraho urubuga rusangiwe n'abantu bose. Urwo rubuga ruzaha buri wese uburenganzira bungana bwo kubona amahirwe aturuka kuri ayo mabuye y'agaciro, kugira ngo atazongera kuba inyungu z'abantu bake gusa, ahubwo azabe umutungo w'abaturage bose. Icyo twita uruziga rw'agaciro cyangwa se wenda cycle of value ni uburyo bwo gushyiraho urubuga rutuma abantu bose bagira icyo bakuramo mu byiza igihugu gifite. Iyo platform izatuma buri wese, yaba umucuruzi muto, amasosiyete manini cyangwa se imiryango y'abaturage, babona uburyo bwo kugira uruhare mu nyungu ziva mu mabuye y'agaciro ya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Bivuze ko guhera ubwo ngubwo urwo rubuga ruzaba rubonetse, ndetse n'abo bose bazakoresha inzira zitemewe n'amategeko cyangwa se abakora ubucuruzi mu buryo butemewe bazaba bafite inzira yo kugaruka mu murongo wemewe. Bashobora noneho gucuruza amabuye yabo mu buryo bwemewe, bafunguye uburyo bwabo bufatika kandi busobanutse, bigatuma igihugu cyongera kugenzura umutungo wacyo.
Twumvise ko nyuma y'isinywa ry'amasezerano i Washington ngo habaye indi nama y'ubuyobozi bwa sosiyete nshya ya AMCC. Ese niki cyemejwe muri iyo nama? Nibyo rwose, ni nyuma y'isinywa ry'amasezerano habaye inama ya mbere y'ubuyobozi bwa holding AMCC. Umunyamabanga wungirije w'inama y'ubutegetsi uhagarariye Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, Filinki Temwembala, yasobanuye neza rwose iby'iyi sosiyete n'icyo igamije. Yavuze ko uyu munsi hasinywe amasezerano y'itangira ry'umushinga wa holding MCC, ngo kandi ko ari International Metal Commodity Center. Aya masezerano niyo agomba gushyiraho sosiyete ihuriweho n'impande ebyiri, no kuvuga CEC, ikigo cya leta ya Kongo, ndetse na BGN USA cyangwa se ikigo cy'abanyamerika. Ese iyo IMCC izaba ikora iki mu by'ukuri ubundi? Iyi sosiyete igamije gushinga ikigo mpuzamahanga cy'ubucuruzi bw'amabuye y'agaciro, no kuvuga International Metal Commodity Center. Aha rero hazaba ari nk'isoko rinini mpuzamahanga aho amabuye acukurwa akaza akayungururwa, agatunganywa ndetse agacuruzwa mu buryo bweruye kandi buhamye. Ubu rero Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ishobora kugenzura uruziga rwose bijyanye no gucukura amabuye y'agaciro, kuva mu bushakashatsi, ku bucukuzi no ku nganda zitunganya, kugeza ku isoko ndetse no ku baguzi ku rwego rw'isi. Iki kigo rero twashinze ku bufatanye na Leta Zunze Ubumwe za Amerika, navuga ko ari ibyo ngibyo noneho kizaba gishinzwe. Ibi bizaha igihugu umwanya wihariye ku isoko mpuzamahanga ry'amabuye y'agaciro, ndetse n'ububasha bwo kugira ijambo rikomeye ni mu kugena igiciro no kugenzura aho umutungo wayo ujya. Ubu rero nibwo buryo noneho bwuzuye bwo gusubiza igihugu ubusugire bwacyo ni ku mutungo kamere. Iyi sosiyete ya IMCC ifite amashami 3 azajya akorera hamwe mu gucunga neza ibikorwa byayo, kugira ngo igihugu kibashe kungukira ku mutungo wacyo mu buryo bunoze kandi burambye. Turumva ko iyi sosiyete nshya ifite icyicaro gikuru muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Ese ni bande bahagarariye ku ruhande rwa Kongo iyo sosiyete, kandi se ni bande bayihagarariye ku ruhande rwa Leta Zunze Ubumwe za Amerika, kandi ni gute izakora no mu bindi bice by'isi? Nibyo rwose, icyicaro gikuru cya holding IMCC giherereye muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Aho rero niho ibikorwa byose by'ubuyobozi n'igenamigambi bizajya biva, kandi igihugu cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo gifite abagihagarariye muri ibyo bikorwa. Nagize amahirwe rwose yo gutorerwa kuba umwe muri abo banyamuryango bayoboye kino kigo, ndetse rero nkaba narahawe umwanya w'icyubahiro wo kuba Vice Perezida uhagarariye Kongo muri iyo sosiyete. Uretse wenda ibyo, hari n'ishami rya kabiri rizakorera i Dubai, aho rizaba rishinzwe ibikorwa bijyanye n'ubucuruzi mpuzamahanga cyangwa se trading platform, kuko Dubai ari hamwe mu masoko azwi cyane ku isi mu bijyanye no gucuruza amabuye y'agaciro, kandi twavuga ko ari isoko mpuzamahanga ry'imari. Hari n'irindi shami rero rizaba rikorera muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ubwaho, ari ryo rizaba noneho umutima nyirizina w'iterambere ry'uyu mushinga, kuko ariho ibikorwa byose bizashingira kugira ngo abaturage noneho babyiyumvemo. Iyi sosiyete ihuriwemo n'impande zombi, Leta ya Kongo n'abafatanyabikorwa b'Abanyamerika, ikazafasha n'Abanyekongo ubwabo kwinjira ku rwego mpuzamahanga rw'ubucuruzi bw'amabuye y'agaciro, trading, bakagira ubushobozi bwo gukora ku isoko ry'isi, aho mbere byabaga bigoye cyane. Navuga ko iyi ari inzira nshya yo gufungura abaturage, tubafungurira amahirwe yo kuba abacuruzi b'amabuye y'agaciro ku rwego mpuzamahanga. Murakoze, aya masezerano yose yasinyiwe hehe, kandi se ni ryari, ni bande bari bayahagarariye? Wabisobanura gute tugana ku musozo? Iyi mikoranire yashimangiwe mu gihe cy'inama y'isoko n'ishoramari hagati ya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo na Leta Zunze Ubumwe za Amerika yabereye i Washington kuva tariki ya 15 kugeza tariki ya 14 kugeza ku ya 15 kwa 2025. Iyo nama yahuriyemo abashoramari, abayobozi ba guverinoma n'abahagarariye inganda zombi, zari zaje kuganira ku isinywa ry'amasezerano menshi y'ingenzi. Ni mu gusoza iyi nama, Minisitiri w'Ubucuruzi
n'ubuhahirane mpuzamahanga Julien Paluku yatangaje ko amasosiyete arenga 220 y'abanyamerika ko yamaze kugaragaza ubushake bwo gufatanya na Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo mu nzego zitandukanye z'ubukungu, harimo nk'ubucukuzi, ingufu, inganda, ikoranabuhanga ndetse n'ubuhinzi. Ibyo byose rero byemejwe mu kiganiro cyihariye abanyamakuru bagiranye n'abari bahagarariye impande zombi cyabereye ku murwa mukuru wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika, Washington DC. Hari n'indi gahunda yavuzwe ku musozo w'iyi nama nyakubahwa minisitiri ijyanye n'icyicaro cya CEC. Ibyo se byaba bigeze hehe cyangwa se byagenze bite? Yego rwose ni muri uwo muhango navuga ko wabaye nk'umunsi w'amateka, hanatashywe icyicaro cya CEC i Washington. Ibi rero byashimangiye urugendo rushya rwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ni mu rwego rwa diplomasi y'ubukungu n'ubucukuzi bw'amabuye y'agaciro. Icyo cyicaro kikazajya gikorana bya hafi n'abafatanyabikorwa mpuzamahanga, bikamenyekanisha uburyo bushya bwo gucuruza amabuye y'agaciro mu buryo bweruye, butunganye kandi buhamye. Iki ni ikimenyetso cy'uko Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ishaka gushyira iherezo ku bijyanye n'icuruzwa ry'amabuye y'agaciro binyuze mu mayira atemewe, ndetse no gufungura urubuga rwemewe mpuzamahanga ruzajya rutuma igihugu cyinjiza inyungu mu gihugu kandi mu buryo burambye. Lors de la clôture de ces forums, le ministre congolais du commerce extérieur Julien Paluku a annoncé que plus de 220 entreprises américaines se disent prêtes à établir les partenariats avec la République démocratique du Congo dans divers secteurs économiques. Cette déclaration a été faite lors d'un briefing de presse spécial tenu dans la capitale fédérale américaine. Enfin, il faut dire que cette cérémonie a également été l'occasion d'inaugurer le siège du CAC à Washington, marquant une nouvelle étape dans la diplomatie économique et minière de la République démocratique du Congo.